murebe hariya ntacyo Keza sare osh umva gako umva Freddy ubu ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu turabafashe Keza agomba guhitaho niko nyamuko niko nuza Keza niwe watwaye Keza wabanje kumuriza igipangu ubu naho ubu ngubu ahari niwe uhazi gumamo uzabanza uhavuke Freddy mpereze imfunguzo zanjye mama nene reka banze mubaze buri utangiye kuvuga ngo ngewe ngo ibiki n'ibiki noneho Keza ndamushaka urumva kuva Jovia yabonetse ibibazo byose ninjye ugomba kubikurikirana Freddy izo mfunguzo n'izinzu yanjye ninjye uzamwikurira ngo kuzajya uhora umbwira ngo ufungiranyemo hariya ngo yabuze ngo agize noneho tuzareba wicu Freddy tabiri imfunguzo Freddy imfunguzo zanjye twabipfa Intambara. Hello. Wejafet. Mugambi nawe urangije. Tayari ubu namurangije. Ahubwo ubwo nyine amafaranga yanjye mu minota 2 mbe nabonye message kuri telefone. Sawa. Urabizi sinjya ntinda urantenguha nawe ndakurangiza. Nta bintu byinshi. Sawa. Kana yari. Yesu Kristo. Ntabwo bishoboka. Iwe Keza yagiye koko. Ayiwe. Oya ntabwo bishoboka. Ayiwe.
n'izina rya Yesu ubuse Keza yagiye kuko nk'ubu mama nawe aho nigenjereje mama nene ndapfuye kandi karashobotse mama nene aho nigenjereje kandi karashobotse we hamagara cyane ako se Frida aramfasha iki uracitse Hello? Oui, mama nene. Freddy, bite? Sha Freddy wambabariye ndumva ntariho umugongo wacitse Freddy watebutse ukabona. Ngwino urebe ishyano ngushije Freddy. Utambwira ko Keza nkamwishe. Utabimbwira byaba bibi. Yapfatse basi bikarangira. Okay. Nari ngeze mu rugo reka nsubira inyuma ntacyo tu. Kaze nkurebe ntacyo tuvugana. Ibintu najyaga mu byiki koko. Manene ngo bimeze bite? Urabona bimeze gute wowe? Ese ko mbona urimo kurira byagenze bite? Keza ngo byagenze byose ni mwebwe mwabishoyemo gusa. Twagize gute? Ubone Keza ageza aho ancika kira cyumba mwambwiye ngo mushyiramo. Ninde muntu wakinguriye Keza mu byukuri? Wagira ate? Freddy kari wawe ugenda hano ninde wakinguriye Keza? Manene mpamagaye none aha. Amana nguko kumva. Cyangwa umugambanyi uri inyamaswa wenda Jafeti muri inyamaswa ninde muntu wundi wari uzi yuko Keza aba muri kiriya mama nene umuntu ushobora gusanga ari matemane ushobora gusanga ari matemane urugo rwanjye araruzi ko atigeze yinjira no mu nzu yarazi naho Keza ari ku buryo yarazi naho yamukura tuza uretse ndaje mbikurikirane tuzi kanze mpamagare matemane nyibisi bya none we Babona namba irimo kuba bize ariko ndaza kubikurikirana we tuza ndakubwira uko bimeze ubuse nkubagiye mu buyobozi nabigenza nte mama nene nabaye mubyeyi gito ndimo ndicuza muri inyamaswa mwaranshutse mwebwe ako mama nene ubundi kuki uzana ibintu nk'ibyo niba nkubwiye ngo ndabikurikirana watuje koko kandi inyamaswa mbi ni umuntu ubugambanyi umuntu mugari sinamenye ubugambanyi ufite nta nubwo wagatinyutse kugira no umutima ninjye warwishigishiye reka dusome nyine ubundi se ibyo wasomye n'ibiki ako wakabaye umbwira gutyo wa mugambanyi we w'umugome gusa tarota cyangwa aho neza uko wise kandi ageza hano ati ubwo ndumiwe uraho neza karibu murakoze nikoze uvuye hehe wabagaye byanjye ni birebire umeze mutese nuko turebe ako ngiye ndumiwe none se uvuye mwe mwarambuze rero nese wabagaye narahangayitse tudahangayika se abatubaza ngo mama nene ngo yaramushimuse ngo ibiki Freddy urabibona amenshi yanyu n'ubugambo abantu babagabo bagira menshi ariko reka mbanze kubaze mama nene ibi bintu ntago ari Jafet tubirimo wabagaheze wari waravuye mu gihugu ariko Jove reka mbanze nkubaze reka mbanze ngiye nkwibarize ubundi Jafet muracyakundana ariko ntabwo twigeze dukundana ariko aba bana bagira menshi nanga menshi nanga indyarya nkanga n'abanyamenshi ako mama nene ibi bintu buriya ntago abirimo ntago Jafet abirimo uragenzwa n'iki mukobwa uragenzwa n'iki kwa magambo kwa makuru wayatwimye uragenzwa n'iki nje kubasuza nje no kureba Keza ukuntu ameze Keza ntunyibutsa hashize wa mukobwa we ntunyibutsa hashize umuriza igipangu okay nta kibazo nako
Keza rero Freddy ntacyo uburetseho gato sibyo buri hano sibyo nje kumumwereka nta kibazo wagenda ukamumwereka ariko nkwereka aho ari nta kibazo mwe muganiraho mwese mwe mumeze neza aho mwari muri meze neza nta kibazo murebe hariya ntacyo Keza sare umva gako umva Freddy ubu ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu turabafashe Keza agomba guhita abone niko nyamuko niko nuza Keza niwe watwaye Keza wabanje kumuriza igipangu ubu naho ubu ngubu aho ari niwe uhazi gumamo uzabanza uhavuke Freddy iki ni icy'umutwe kabisa ariko ubona ko ibisubizo bihita biboneka ko kanya bihita biboneka twari tubizi ko ari buze bazi ibibazo birangiye niwe umwinjijemo se ntabwo ari ngewe umwinjijemo ariko menya ngo ibibazo byose twibazaga mubure mu rugo rwanjye dushatse twanabyina urumva dushatse twanabyina rwose uyu ni umugambi umva Freddy ntega amatwi g'abanyamagambo uyu ni umupangu wanjye uranyumva sinongere no kukumva hari ikintu uvugira muri uru rugo cishwa rugende n'ubundi wari wabuze igisubizo ariko mama nene reka banze ngubwire Freddy ibisubizo mba mbifite noneho niwe umushyizemo mba mbifite ibisubizo urumva zinkubeshya rwose yewe gumamo Freddy mpereza imfunguzo zanjye mama nene reka banze nkubaze buriya iyo utangiye kuvuga ngo ngewe ngo ibiki n'ibiki noneho Keza ndamushaka urumva kuva Jovia yabonetse ibibazo byose ninjye ugomba kubikurikirana Freddy izo mfunguzo n'izinzu yanjye ninjye uzamwikuremo kuzajya uhora umbwira ngo ufungiranyemo hariya ngo yabuze bagize noneho tuzareba uwicuza Freddy tabiri imfunguzo Freddy imfunguzo zanjye twabipfa kanze mamagare boss bite mubwira umugambi Jafeti afite kidacamose yes boss ni sawa ngo hamagariye iki umva ahubwo nkubwire uzi umugambi Jafeti afite uzi ko yampaye misiyo yo gushimuta Keza nkamwica ngo ushaka ko duhura bakabwa n'ikindi kirakanye n'ubwo ndakibonye sawa urahagana he reka nze nkurebe nta kibazo sawa ese mutani mbite boss sawa ngo harumpamagara iki ngo bimeze bite nakubwiye Jafeti afite umugambi yampaye umugambi wo gushimuta Keza kandi nkamwica nkuko nabikubwiraga ngambwira uko byumva ubwo so kuki yaba yanciye inyuma akaba ari wo akagutuma ibyanye simbizi naherutse mufitanye umugambi ubwo ntago nzi ko byarangiye namwe mushatse gucana inyuma kangwereka ukuntu tubigenza rero mushimuta ni wamushyize ahantu ngiye mbwira we nshaka kumunzanira noneho nkakwereka aho tumushyira kandi Jafeti ugahita umubwira ko wamwishe byarangiye akaguha amafaranga yawe ariko ngewe ngomba kuyo yakwemereye ndagukubira kabiri ngewe Keza ni ngewe uzakubwira ngo tumwice akira ahubwo wowe cyo ngukundira nta bandi barazana ibintu by'ubuzembe reka Keza ushobora kwemera ibyo nkubwira ko twavugana ushobora kwemera tukavugana nka kuvana ahantu bagushyize umva kondisiyo rero urumva tugiye kujyana kuvana ahantu urumva kuburyo nta n'undi muntu uzamenya ahantu uri kubyumva giye kukujyana ahantu mwiteho urumva ibindi turabivugana no gukuyanga bagiye kukwica bande bagiye kwica
yewe baba datowe ubu Keza ninde wamujyanye